Inkuru ibabaje ariko ifite inyigisho ikomeye. Nasuye inshuti yanjye ifite ubumuga bwo kutabona. Kubera ko byari nijoro, yakoze ikintu kidasanzwe cyansigiye isomo. Tukinjira mu nzu, iyo nshuti yanjye yacanye amatara. Nuko ndayibaza nti: "Kubera iki ucanye amatara kandi utabona?" Nuko araseka cyane, arangije azimya amatara. Hanyuma ajya mu gikoni. Hashize akanya katarambiranye, mbona agarutse afite ibikombe bibiri by'icyayi, abishyira ku meza rwose nta kibazo. Nuko arongera acana amatara, maze arambwira ati: "Nshuti yanjye rero, ntago nagiye ncana amatara kubera ko njyewe nkeneye urumuri, kuko ntarwo nkeneye kubera ko ntabona, ahubwo nagiye mbikorera wowe kubera ko udafite ubumuga bwo kutabona." Nuko arambaza ati: "Ni kangahe wagiye uzimiriza abandi ho amatara kubera ko wowe udakeneye urumuri, maze ukababuza ayo mahirwe yo kugira urumuri ngo kubera ko gusa wowe utarukeneye?" Maze mbitekerezaho akanya. None nanjye reka nkubaze: ni inshuro zingahe wagiye uzimirizaho abandi amatara, ukababuza kureba kandi bari mu mwijima bakeneye urumuri, ukabikora gusa kubera ko wowe udakeneye urwo rumuri? Kubera iki ureka amakonti yawe agakomeza kuzuraho amamiliyoni n'amamiliyari, ndetse ukigwizaho imitungo, nyamara abagukikije bicwa n'inzara, abandi babuze ayo bishyura imiti kwa muganga, cyangwa se umwana w'umuvandimwe wawe nta n'agakweto agira? Kubera iki ushyira muri poubelle imyenda utacyambara, indi ukayibika kandi hari abo imyenda yacikiyeho? Kubera iki se ibiryo iwawe bihaborera, ibindi bigapfa ubusa, nyamara hanze hari umuntu uraye ashonje? Kubera iki se ubona amahirwe ya bizinesi umuntu yakora ntuyabwire inshuti zawe cyangwa se abandi muziranye, kandi wowe iyo bizinesi utayikeneye? Kubera iki waba ufite ububasha bwo gutuma umuntu atera imbere mu kazi cyangwa abona akandi kazi, maze ukabyihererana ngo kubera ko uwo muntu atari uwo mu muryango wawe, mu idini ryawe, ubwoko bwawe se? Kubera iki utarangira abacuti bawe n'abo muziranye ikintu cyabagirira akamaro koko? Kubera iki se utatungira abandi agatoki ngo nabo bigeragereze niba wowe utabikeneye? Buri kimwe muri iki bibazo mu byo maze kukubaza bijyanye no kuzimya amatara yaka yari kumurikira undi muntu, ukaba umwimye urumuri. Urumuri udakeneye, abandi bararusonzeye. Wibarekera mu mwijima ngo ni uko wowe ntacyo bigutwaye. Nk'umuntu nyamuntu, ibi birakureba, kandi niyo dini y'ukuri, niryo yobokamana nyaryo: gufasha ababikeneye ndetse no kuvuganira abadafite ubavuganira. Cana amatara wajimije.